Attention, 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 attention! Bagenda bagundagurana hariya, bagenda bavuga bati kufura yanajyamo, kufura ya Rayon Sport hano. Attention, attention! Umusifuzi avuga ati ngaho tera. Attention! Goal! Emery Rayon! Emery Bayisanga yagira kwigaragaza. Emery Bayisanga avuga ati ndazitsinze muri Nationale, nzitsinze amakipe akomeye nka APR, ati no muri Rayon Sport ndabikoza titiza. Yabaga Emery Bayisanga agurutsa miliyoni 6 z'abafana ba byishimiye, yerekanye ibisubizo, rambura kufura y'inziramugozi yijyanamo kufura cucuba titiza babaza ni. Yewega, yewega! Emery Bayisanga arambura kufura, arambura kufura, ati nabikoze muri cani bagira ngo sinzi gutera imipira y'imitekano. Arongera arikamata nyuma y'uko abariye barenga miliyoni 5 bose batuje bategereje igitego. Terekamo, terekamo we! Yewega, Rayon Sport, isoro ry'i Nyanza, bavuga bati turacyariho, bavuga bati abatwanga ntaho twagiye. Rayon Sport, iyi kufura ni mbi. Mbega kufura Abdul, mbega kufura! Emery Bayisanga, Emery Bayisanga nakubwira ati ku mipira y'imiterekano niye. Mbega kufura, mbega kufura we! Emery Bayisenge rwose. Abdul, abantu bavuga ngo Emery Bayisenge ngo yarashaje, bamurekemo, mpise mbona akamaro ke. Attention, goriro twiyobori arafata guca agaciro kwa Mosco. Kandi itazaba iri Rambura mu cross. Vuvuzela, ariko Uragucenga. Maroke yaratubabaje. Ibarizo. Vuvuzela ntabwo nzavuga. Ntabwo izaba yenda. Reka turebe hariya Omar Musa atera kufura, ariko umupira ahita awukura mugana ijuru, ahita awurenza. Ariko abantu bo muri East Africa utuntu tw'utuvuvuzela ari mu Tanzania. Ntegereje kuzareba ko no muri East Africa Zamukana zizakorwa. baro. Reka turebe yigira mu Kayeza agiye kunagara unagamo hariya. Cenga hano 5, 6, 200 ku 500 yose Rayon Sport. Abwira abantu bati nimusubire ku mwitozo cyangwa ufite amacanga ya Messi. Rekura. Gorilla yakoze. Mishoti remereye cucuma gorira baba. Kandi itazaba irimo Vuvuzela, ariko Maroke yaratubabaje. Nari nabivuze, nari nabivuze, nari nabivuze, nari nabivuze ni igori ririmo iragenda ibaba gutya, ati iyi gori ririmo iragenda ikubagana. Reka turebe Ati iyi hariya gori rishobora Omar Musa atera guterekamo kufura, ariko umupira baterekamo ahita igitego awukura cyiza mugana cyane. ijuru, ahita awurenza. Bafata bareba barenga miliyoni 100, barababwira ati mutuze uwitwa Mude yaterekamo. Ntegereje kuzareba ko no muri East Africa zizakorwa. Yewe. Turebe Richard Ndayishimiye ye guteramo kufra, yayikarazamo. Gol! Richard Ndayishimiye, superstar! Dore, dore kufra y'inziramugozi hano kuri Kigali Pele. Abafana bake bareba basigaye bitabira umukino bashyira mu birere. Hano aherutse gutorwa nk'umukinnyi w'ukwezi kwa 11 muri Rayon ku munsi w'ejo gusa. Fata kufra, arayitereka, areba mu izamu hari uwitwa Nagisanayo Serge, aravuga ati aya makosa muri kugumya gukora niyo ngomba kubakosora. Hariya karagamo kufra, Nagisana yakurikira umupira biranga. Tayari Rayon Sport yenda kwiyongera kwisubiza ijambo hano kuri Kigali Pele. Basanze mu mikino yose Gorilla yakiriyemo ikipe ya Rayon Sport ntirabasha kuyitsindamo n'umwe. Icyo yakoze gikomeye byari ukunganya gusa, imikino yose yarayitsinze, kuko n'uwo batsinze Rayon n'uwo mukino Rayon yari yakiriye. Iyo ni imibare rero tuba twagiye tubabwira. Attention rero, reka tureba Sumandi Kumana ku murongo hariya, atwara uwo bita Akayezu. Akayezu agenda amubara. Asumani Ndikumana ugarura inyuma hano kwa Richard. Richard arinjira muri box, arekuramo umupira, birangariya kwande Sindi. Sindi imbere y'izamu hariya, akaragamo kubita ibipfunsi ibiganza hariya, ukuramo uwitwa hariya Ntagisana, ari nako Remi Victor avuga ati: "Mwakoze cyane mwese mwitabiriye umukino w'ikipe ya Gorilla na Rayon." Shimira Gorilla. Basanze mu mikino yose Gorilla yakiriyemo ikipe ya Rayon Sport ntirabasha kuyitsindamo n'umwe. Icyo wakoze gikomeye byari ukunganya gusa, imikino yose yarayitsinze, kuko n'uwo batsinze Rayon n'uwo mukino Rayon yari yakiriye. Iyo ni imibare rero tuba twagiye tubabwira. Attention rero, reka turebe.